ndashimira imana ku bw'iki giterane twagize hano iwacu muri uyu muhana imana ihabwe icyubahiro haleluya ejo nagiye nari mfite umugambi wo kugira ngo nshime imana kubw'amagambo y'imana sinabona umwanya none twari tugejeje muri uyu mwanya ndaravuga ariko numvise bitakundiye umutima wanje imana ishimwe cyane none rero ndashimira imana kubw'amagambo y'imana twabwiwe ahantu kubera kumva uriya mugabo cyane noneho sinzamenya nimba azambera muyomba cyangwa nimba ari gute kubera kuko ntitwabiganiriyeho cyane ahari wenda kumuvuga mu izina ariko sinubivuga kubera kuko ntazi nimba yombera muyomba noneho nzamukurikirana cyane yanageze n'iwacu i Burundi kamwumva cyane cyane kubera iyo mpamvu twaraye hano ku wa gatanu turatarama ngendera hano muri iyi mirimo yacu tuzadukora ino ntaragera mu rugo noneho nirigwa mu kazi noneho ngo mare nsinya saa kumi n'imwe z'umugoroba haleluya mwumve icyo nshaka kuvuga aho hantu maze gusinya ndavuga ngo izo ari zo zose ngomba kumva ubutumwa ndatelefona hano ndabaza ngo ese umuvugabutumwa yoba yarangije barambwira ngo ntarahaguruka ngo ariko agiye guhaguruka namantega uba mbwira umwana ngo nantegere uba imvanaho nari konkora ingeze hano noneho kubera inyota y'ijambo ry'imana bitanugurura telefone imana ishimwe yaduhaye n'ubwenge n'aya matelefone bitangurikirana ijambo atangira kubwiriza ndaho hantu mba nitegura kuza ngira ngo mwabonye uko naje ejo ibyo nararanye hano hano mu gatanu nibyo nagarukanye sinigeze numva n'isoni zo kuvuga ngo abantu barantindaho pi ariko gusa ndavuga ngo reka ndebe ukuntu no profite nkumva ijambo ry'imana haleluya ni ukuri nafunguye telefone numva avuze ijambo aravuga ngo turi mu bwato haleluya avuga bariya bagabo babiri nyamutunzi na Lazaro avuga ukuntu bari mu bwato ariko aravuga ngo ese bamaze kwambuka bakiriwe gute noneho ngo mbere ndavuga ngo ese uko imana uko aya magambo yarancitse kweri uko nyine aya magambo yarancitse ndayumvise imana iguha umugisha ndanezerwa nkaza mburukongira ngira imana nyagasani mbona ngeze hano sanga ataricara basaba kandi bamuhereza umwanya arabwiriza amagambo watubwiye twarayumvise ni ukuri rimwe na rimwe ko biradutsinda bimwe ariko ibindi wavuga umuntu akavuga ngo ahangaha ko ndagerageza kandi twakangutse imana ihabwa icyubahiro imana yo mu ijuru ihimbazwe ku bw'iki giterane n'amagambo y'imana twumviye aha hantu imana ishimwe cyane bavugije sente mu mwanya imana ibahereza umugisha kera nageza numva abasore bavuga ngo igisirimba cyangwa se umuziki ngo uzuvuga noneho nkibaza uburyo uzuvuga bikansanga noneho mu mwanya sinzi igisirimba bari bavugisha aho ngaho noneho ngo mareke iravuga haleluya noneho njyewe numva mu ijambo mani ihabwe icyubahiro mureke kunsakuriza mwumve icyo nshatse kuvuga haleluya noneho ngo acurange uwo muziki sinzi wabayeho nka mu mwanya washize kandi nanezerewe cyane noneho ngo mare muri kwa gutegera cya gisirimba ukuntu cyari ko kivuga ukuntu yari ko acuranga numva hatibutsemo ijambo njyumva nyine sinzi ukuntu nabyumvise gutyo riravuga ngo dore bugiye kwira kurana n'ingoga mbiyo usiku wajya kazi itakwishya noneho ngo numva ayo majwi numva ibintu bibaye ibindi kumbe nuku abantu baza bumva umuziki kumbe nuku sente izivuga njyewe nigeze gusenga sinzi niba hari abantu nabibwiye nigeze gusengera igisirimba nari umusepake wa wundi w'indani noneho ngo mare gushika i Burundi noneho ngo mare sanga gusa n'ibisirimba ndavuga ngo ese mana we ibi bisirimba se nzabyumva gute mfata amafungo y'ukwezi
ndavuga ngo wenda ninja iwacu twagiraga igihe kimwe twama tubura ico turya birazwi zo sinza mbihisha tukama tubura ico inzara ikaturya ndavuga ngo ningira amafungo muri iki gihe cya krize cyo kuba ndafite iconja ari wenda none abo turi kumwe baribwira ngo wenda nyine nuko nabuze ibyonja none ngo tumare kubihabwa gucyo umunsi tubihabwa ninjira mu mafungo yo gusengera igisirimba ngo mare imana yamwinjira kimba Hallelujah. Sinarizi uko bazabatangira kubyina pipi nta kintu na kimwe narinzi. Ngo mare ndabyina. Igisirimba cyambere nabyinye mu 2008 Kigali. Cyambereye ikintu ku mutima. N'ubu nzavuga ngo mana mana y'Kigali. Twagiye mwivuga butumwa ngenda mu buryo butangaje, mu buryo butangaje. Maze gushika Imana irambona. Ndavuga ngo se mana niki wari wampamagara Kigali gutarama. Imana ngirira neza. Hallelujah. Nukuri ndashimira Imana nanezerewe cyane gusa nagize ikibazo kimwe niba ari uko narayahangaho imibiri yacu sinzi uko imaze kumera none ngo mare namamzimba amaguru ntimamubona uko nabaye nombare ikirato bikanga ngatonekara none nananiwe kuzina ariko nejejwe nuko numvise ijwi iravuga ngo bugiye kwira ukorane n'ingoga Biyo usiku wadza. Ayo magambo yombi yeme. Na ayo umvise ndi ari. Ngomare mburu kunu no kuigira. Esuku mfate mikrofone. Kandi batubwiye ngo hari igihe cyo kuyifata. Ngire gute. Ndi komeza. Ndagenda nica. Ariko shimi imana kuko uyu mwanya. Mubonye kandi namwe. Imana ibahe umugisha kuko. Muretse ko mvuga. Imana ibagirire neza. Kandi imana ibakomeze kinda kandi kajamu nayo nibagiwe mwabana bacu abana babakobwa nabana babakobwa ngiye kubwira haleluya none uri uyu muntu abantu bose ngabantu bageze mu gisirikare iyo baje ku rugamba ntabwo basa bambara imyenda ya yindi bariko bambara mu rugo timuza mubona kuko basirikare iyo baje ku rugamba basa bahindura imyenda bakagira imyenda kujana mu ntambara Nukuri ugiye kuja mu rusengero ya myenda uzugenda ukajana hari ntabwo ari ngombwa kuko ari yuzana hano kubyina ndimukubona abana benshi bagira umwete wo kubyina ariko yarangiza aja kubyina agasaba umuntu igitenge hari jewe sinza nambara urupande rumwe nibishoboka yewe ico kintu canje ku mutima wenda ari nuje kunsaba urupande ngo ningutirize ukabona ndaruko imyo ndukangirira umutima mube kubera kuko mu mateka yanje sinza nambara igitenge kimwe Nzanambara igitenge ngasanga kubita ikindi ngasanga afata umugozi ngira umugozi wo kugihambira umunsi umwe umugore umwe uko mbabwiye nukuri yahagurutse gusirimba hari iwacu mu nkambi i Burundi hari mu kiriyo mu ikartier ya 10 nyasuku turi kumwe hano iwarahazi ngo batangire kubyina ya mahusu yambaye aratibuka aratibuka abandi bicaye baribo birukwanka baje kumushiraho ya mahuso nashatse kuvuga iki ndi mukubona mu musaba ibitenge mukaza kuzina none mwo kagira imana mwe musabugira imyenda yo kwambara hariya n'imyenda yo kuzana hano mu rusengero utekereza kuko hari igihe imana ikugirira neza ukanezerwa ukabona ko biba ngombwa kuko utambuka hano kuri podium ukaja kuzina ico kintu ngizimize ngitekereza n'ubu nagitekereje none imana ishimwe kuko nkivuze asigaye yeme ikizoza kiba ku muntu ntibukaza muvuga ngo ntimwabwiwe n'ukuri Musa mugerageza nimuja mu materaniro wambara umwenda ugukwiriye kugira ngo ubone uko ukorera imana Hallelujah. Mane mwijiri baho mugisha kumva ayo magambo. Burese gato ngo uyu mwana atange haleluya. Yesu ashimwe cyane. Mureke dutere haleluya. Ariko hari ijambo nari kusoma. Hari ijambo nari kusoma riri mu byakozwe n'intumwa umurongo wa 10. Ku murongo wa 10 ku murongo wa 10 haravuga ngo Colonel gica cha cy'umurongo wa 2034 Colonel atumaho Petero aramubwira yereka mutuma abantu ariko ico gihe before yuko mutumaho Petero yarara arose inzozi noneho ziramucanga amutumaho abantu babiri ariko mwuka arabimuhishurira amara kubimushurira aramubwira ngo agenda asanga abo bagabo babiri none aragenda ashike ku muntu wamutumyeho
none wa mugaba aricara aramubwira ati nari ko senga mbona marayika umuntu wambaye ngo ibintu ngo bishashagirana cyane ngo arambwira ngo warambwira ngo ngutumeho ngo wewe ngo uri mbaye kwa Simoni ngo hafi ngo hafi inyanja ngira ngo ubwire none Petero Petero ahita aranezerwa cyane yibuka bya bintu yarahereretswe mukamwishuriye asanga ari kwa Koroneli yari yamweretse amara aramubwira ngo aravuga ngo reka gusa nsome gato ni kuri 33 kuri 33 nawe aravuga ngo babari ni 34 igice cya 11 sibyo 34 Petero araterura amagambo ati nukuri menye yuko Imana itarobanura ku butoni ahubwo mu mahanga yose uyubaha gakora ibyo gukiranuka iramwemera amen reka subiremo Petero araterura amagambo ati nukuri menye Imana nukuri menye yuko Imana itarobanura ku butoni ahubwo mu mahanga yose uyubaha gakora ibyo gukiranuka iramwemera amen turangamishe Duwezi mani chuba hiru. Aleluya wa! Aleluya wa! Aleluya wa! Aleluya wa! Turang. We'll be right back.
mukobwa ni mufukame tubasengera abana baza babsina yanyoboje amavuta y'igiciro cyinshi yapfutse inguma zose nari mfite yanyoboje amavuta y'igiciro cyinshi yapfutse Inguma zose nari mfite Tanje ni mubaho yanyuze mbabaye Angiri ibambe n'urukundo Aranyobora aranyobora Ishuri nenda yanjye
ze mavuta y'igiciro cyishi ya nguma zose ari mfite ya nyoboshe mavuta y'igiciro cyishi ya nguma zose ari mfite Ndi mubo yanyuze ho mbabaye Aranyora arankiza Ndi rabwa ngo shye Je ne mourrai pas J'annoncerai la miséricorde de l'Éternel Abrahamu imana itazubira kugira nk'abana b'abantu Dawudi yaravuga ngo j'étais jeune je vieillis je n'ai point vu les justes abandon none ndashaje ose negaza mbona mukira musareko kera n'uyu munsi ni kuri ndi bigeze uhinduka kandi muri wowe ngo tubwira n'igicucu cyo guhinduka nta wakwiringiye mu bana b'abantu wakozwe ni soni mana usohoze ijambo wasezeranyije ku bana bawe abo wahamagaye kuva kera wowe uzutoranya utazutoranya nk'abana b'abantu abo ugatoranya nk'imana mana de ministre la kanga a pour sap farbanga lokala makati Tossart Asandi mana yanje asandi mwami wanje asandi kuko uri alfa kandi uri omegitangiriro ni herezo asandi kuko uri amahoro yacu uri umunezero wacu mana asandi mana we tavuze byinshi mana we
urabizi byo wagambiriye kuva kera kandi uzobisohoza bitanyuze mu maboko y'abakomeye bitanyuze mu bushake n'ubwenge ahubwo binyuze mu mbaraga yawe mana asandiko turabahamye tuzabibona mwizina rya Kristo Yesu amen bishop arakoze cyane na madame imane bahumugisha gusengera abana bacu ni byiza cyane hano hakenewe Frank wenyine na Diane nta wundi umufasha reka bigende guki bwacurangira Frank papa Frank azabyina afite microphone bwana sifiwe amina mukecuru yavuze ngo ntiyacumva umukunga waratinze umva umukunga wavuga ngiye kuzina impamvu umubwiye ngo nzabyina afite microphone je kuva nangiye kwiga troncome kandi nize section igoye cyane civil engineering ubwubatsi kundi umwe engineer sanubaka amazu noneho kuva nangiye troncome kugeza ndangije kaminuza iyo nazaga nja gukora etide nazaga nambara ikuteri mu matwi ngashiramo umukunga ikayi ngamanyimanuka gucya ngayisa n'ubu nyine imodoka yanje imaze bafure yayo imaze kugira akabazo zanjaho ngamashiramo volume yose umukunga noneho indirimbo sinza niga indirimbo sinza nshaka indirimbo zazi sengere iyo bamzina zakera ngo mzine fite microphone none ga ugira accompagnement mubanze mureke namwe mwigeze umuntu amzina kuva kare baze yagize umutwe munini uyu munsi ngacuranga imana yazanye Michelle yarakoze ihute subiramo papa mishe buretse tusubire muri octave hejuru ucurangire hano ino mu majepfa aho ucuranga evangelise nane zere kukubona ni inshuti yanje akamubyeyi ikibazo nagize ni kimwe nuko asumba cyane rero kuzombera para ariko aransumba cyane tuba tujana mwivuga butumwa batwakira twicaranye kaza muri rogo ariko nibagucurange n'isi yanje uzoza gushaka no kudashaka jeza mbona kuzoruhuka bunga ngacuranga Yeah, hagiri ba beruru kundo.
mukiza bavuye mu ibishiba sada ba Mishima Sadawa
yes. Nimwishare mwihangana mane baho umugisha mwishi cyane guma
Imana ibahe umugisha